Abandi basore basigaye bakiri mu bihugu bitandukanye, n'icyo wababwira? Nibatahe, dukubite za mayimayi, dufate igihugu. Wari muri leta. Ndagira ngo mvuge iki kintu yuko tutazahora tutinda ku bibi gusa, cyangwa se tuvuga ibibi mwanga mwabo n'ibindi. Tugomba kujya tugira ibyo dushima. Urandebera bano basore umwitozo bariho, urandebera ishyaka n'urukundo abasore bafite. Gapangwa Bonfisi, ndakubashye cyane. Sinzi nimba ari byo bita coup de chapeau mu Gifaransa cyangwa whatever, bro, urabizi ntabwo mvuga byinshi. Etienne, muri abantu b'abagabo sana n'abagenzi banyu muri kumwe. Izi mfura, aba bana batoya bahetse isezerano, mwubahwe cyane. Imana iri kumwe namwe, muhetse isezerano. Sinzi ikintu navuga gusa, igihari cy'Imana iri kumwe namwe. Ngira ngo ababireba barabibona neza. Abana basaze nta guhushwa, nta masasu bafite yo gupfa ubusa. Rimwe kaba mu gahanga, rimwe kaba. Mw'abahungu mwe, ntimusanzwe, mwaratoranijwe, muhetse isezerano. Mwubahwe cyane, mwubahwe cyane. Morale, morale, morale. Wababonye abana bafite morale. Turarwana dutsinze, ntituzasubira inyuma. Mu gitondo, mu gitondo uburyo umaze kugenda yirwanyeho. Reka nkwereke, reka nshimire abantu buri wese aho uri undeba, icyo ujya ukora ukavuga ati byibuze iwacu hagomba kubakwa kuruta gusenywa. Icyo ukora cyose utanga umusanzu, ntuwugaye, uwo musanzu uhetse isezerano. Icyo uzi ujya ukora cyose harimo urukundo na morale. Ureba abana morale bafite, abajene morale bafite, batariye, bataryamye, isezerano gusa, isezerano ryonyine. Mwubahwe cyane, twirwaneho, mwubahwe cyane, idubu ryubahwe cyane. Afande Sematama, Imana yo mu ijuru ibane nawe. Afande Sematama, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Kuba mutarimo mwemera gusuzugurwa, ngumva nje nkunda umugabo ntaca mbaye, nkanga imbwa ntaca intwaye. Natojwe gushima n'abakuru. Umva, nzabaririmbira mugani wa mugore wavuze ngo azabaherekeza abacumbire. Mugani, sinzi ikintu mukwiye, murabo kubahwa kabisa kabisa. Mwa basore mwe, video turazibona, urugamba turarubona, turi kumwe gatanu ku kandi. Nanjye iyi video rero nyikoze nyibohereza isaramu kuri za ngabo zanze kw'Imurenge hitwa Amatongo. Mwubahwe cyane, mwubahwe, mwongere mwubahwe. Abandi basore basigaye bakiri mu bihugu bitandukanye, n'icyo wababwira? Nibatahe, dukubite za mayimayi, dufate igihugu. Wari muri leta? Nari muri leta. Wari umusirikare wa leta? Hari ibivugwa ko leta nyine yifatanyije n'umwanzi mu kudusenyera. Wowe wari FARDC, ubifiteho igihamya? Yego, mbifiteho igihamya. Barafatikanyije bose n'Abarundi kugira ngo badusenye, ariko ntibyabaoroheye. Tuzabakubita n'ubundi. Ibivugwa ko habaga n'ivangura hagati y'ingabo mukorera igihugu mwese bakabavangura, byagiye bikubaho nawe? Yego, bakaza batuvangura cyane, aho uciye ngo tara Rwande, tara Rwande. Uzarwana dutsinde tuzasubira musuzane mbere uzarwana dutsinde ntituzasubira inyuma. Mu gitondo uyu umaze kugenda mu gitondo cya kare uyu umaze kugenda twirwaneho mirembe turayifata. Amadubu vuga ngo turi amadubu, turi amadubu. Sana. Byuka. Tulia. Sawa. Sawa. Wanafunzi wako ukaguzi wako. Sawa. Wako tayari kwa ukaguzi wako. Sawa. Maitarara, aye mama, singe ya maitarara, mama singe ya maitarara, aye mama, samani jeshi nina shida, samani jeshi nina shida. Shida la kwanza hamuna morale, shida la pili hamuna makofi, shida la tatu hakuna sigino, shida la nne acha makofi, kwa hiyo majeshi acha makofi, kwa hiyo majeshi songa mbele, kwa hiyo majeshi rudi nyuma, kwa hiyo majeshi gonga kulia, kwa hiyo majeshi gonga kushoto, kwa hiyo majeshi leta makofi. Singe nyama itarara, aye mama, singe nyama itarara, aye mama, singe nyama itarara. Tuzarwana dutsinde tuzasubira musuzane mbere tuzarwana dutsinde ntituzasubira inyuma. Mu gitondo uyu umaze kugenda mu gitondo cya kare uyu umaze kugenda twirwaneho mirembe turayifata. Amadubu vuga ngo turi amadubu, turi amadubu. Sana.